Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye? Ifashishe application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza. Duhuye warahindutse. Hari ruku wari ufite mu minsi yashize ariko ubu noneho warahindutse, wahinduye ruku, ufite ruku nshya, ufite agasatsi gakeya rwose, usigaye unambara kigentro cyane. Ni iki witegura Lilji? Umeze nk'umuntu ufite ikintu yitegura. Nibirebire mu Sorry man. Baradusiga turatambura gakeya gakeya je Poli na Bulldog respect. Twarasindagiye tugera hano ari ahantu yiri gutambika. Usa nk'ugira kugera ku kanogo. Urumva hano twaturutse? Ni inzara y'umusaraba. Majyepfo. Tugeze ku kanogo. Wa buraye wari iyo ndebye ziriyamba zose. Ikintu bikwereka hari igihe ushobora kuba ukinamo kitazagaruka. Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye? Ifashishe application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza. Yeah, very know my people out there. Yari mkomi ya God Bad Boy Shata kura believer champion monster conqueror for the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the top shatter number one, the motivator. I live the life I love and I love the life I live. The top shatter number one, Lady G, the top shatter hit maker. Wagwan man. Yeah, everything is good, bro. Apart from that, we lost our brother. Yeah, man. Arika hand in hari. Turi mu kiriyo cya mugenzi wacu Jay Polly. Ni inkingi ya mwamba muri hip hop. Ni zina rya ririmaze kuba ubukombe. Ntabwo ndi bukubaze ngo uriyumva gute kuba warabuze Jay Polly, ahubwo ndi bukubaze ngo ubuzima bugiye gukomeza gute mu ruganda tudafite Jay Polly? Wumva ari ubuzima bugiye gukomeza gute? Uko mbibona nuko mbyiyumvamo, urabona ko hari n'ahantu turi wenda si ugutebya bimwe bidasanzwe byanjye, ariko urabona yuko n'Imana iri guha umugisha iyi sezo. Ni uruganda rushobora kuba rugiye gukenera imbaraga muri hip hop, uvanyeho ko n'ubundi hip hop mu minsi ishize yari imeze nk'iri gutereranwa. Ariko ni uruganda ruri bukenere imbaraga nyinshi cyane ziruta izo twigeze gukoresha mu gihe cyashize. Kuko njyewe nsubiye inyuma gato, ndi mu bantu babonye Jay Polly nta muntu umwe umuzi uvanyeho studio ya mbere yagiyemo avuye kwiga hano muri Eto ariho kwa Bizibi, kuko na Bizibi nawe twari kumwe yaje kumuherekeza. Uvanyeho Rick Rick wari umuzi kera, kuko Rick Rick buriya yakuranye n'abana ba Centre cyane barimo babo ba Bulldog ajya agaruka kuri ayo mateka. Uvanyeho nyine Bulldog nyirizina abantu nk'abo ngo bakuranye nawe kwa njyewe urwo ruganda nari ndurimo, ariko umunsi namubonye yari ataragera ku itara aho abantu benshi cyane bamukunze Jay Polly. Njye nabikize kuri Instagram yanjye mvuga uburyo ku munsi wa mbere mubona yari umuntu nahise mvugana uyu muntu naramuka ageze kuri ku mbuga nkoranyambaga izi ngizi turi uyu munsi, naramuka agiye kuri TV screen z'abanyarwanda n'ahandi hose azabereka icyo ashoboye. Yagendana ikayi ya Musana, izi Musana za kera z'icyatsi. Hari umuntu ucisha make, hari abantu benshi cyane batari banabizi bakabifata nk'aho wenda ari ukwifunga cyangwa icyo, ariko abantu benshi cyane bazi ibyo babamo cyangwa se bazi icyo twita mu Cyongereza ngo keep your small cycle. Jay Polly rwose yabaga ari umuntu umenya ibye, icyo gihe mumenya niko yabaga yimereye. Tafu gang bari nka batanu ndumva mbere yuko Pfla ajyayo n'undi umwe ntibuka. Bakora indirimbo yitwa ngo target ku mutwe Bif na Jay Polly bwanyu ubwo duherukana twabiganiriye, ariko dusa nk'aba bijyaho impaka aya nabwo muheruka. Rest in peace brother. Icyo gihe rwose ntago nzakibagirwa uwo munsi. Dore ni hano haruguru Sonatibe iyo studio na Platine yagarutseho, ko nawe bari we na TMC bariho baza muri iyo minsi. So ni ukuvuga ngo Jay Polly iminsi ye ya mbere narayibonye
ntago nzayibagirwa numuntu muri makeya abaraperi benshi bariho baza bari bakwiye kwigira kuri we kubyo yagiye akora kuko izo ndirimbo bakoze hari zabanje kubagora Bulldog ajya kwiga mu majyepfo bakora kwicuma kwicuma nayo iraza isa nkaho idahitinze kubera ko wenda hari undi muraperi wari uhari icyo gihe ariko Jay Polly aravuga ati ngomba kugira gutya nkakora nkagera kuri izi platforms ingizi mubona akora ndacyari ndahumeka Junior Multi System arayimukorera iyo ndirimbo yahise imugira uwo yabaye we ndakeka wenda kuri njye uko mbibona niyo ndirimbo yatumye abantu bavuga bati uyu muntu azanye imirongo hiyongeraho iyo kwicuma nayo murenzi niyo munyamakuru ndumva wari ufite ibintu by'imyidagaduro cyane kuri aya maradiyo izo ndirimbo zirahitinze noneho umunsi wa mbere bababonye bose bari kuri stage hari muri launch ya Medi ndatekereza n'abahanzi benshi cyane baje kuri uwo munsi barimo na Butera Knowless hari abahanzi bari batarajya kuri stage nicyo gihe babonye cyo kwigaragariza abafana Jay Polly ntago nzabyibagirwa ayo myaka ibiri kugeza muri 2009 ubwo yagaragaje icyo yari ashoboye kugeza dukoze indirimbo yitwa Akagozi iyo ni indirimbo nayo twahaye abafana ni amateka maremare navuga ibintu byinshi cyane kuri Jay Polly kuko namubonye nk'icyo twakwita mu cyongereza nka profesi yari afite profesi muri we abaprofeti waje abantu ikintu bagomba kubona mu njyana ya rap niyo mpamvu natangiye mvuga ko ubu ngubu nk'uko nawe wambajije turi bukene izindi mbaraga zikomeza guha iyi njyana ya rap kuko uyu muvandimwe yarabikoze yaragerageje kugeza ejo bundi atabarutse yego unyemerere nsubira inyuma gatoya turaza gukomeza kuganira ku mateka ya Jay Polly nyakwigendera ariko reka nkubaze muri ino minsi ko duhuye warahindutse hari rook wari ufite mu minsi yashize ariko ubu noneho warahindutse wahinduye rook ufite rook nshya ufite agasatsi gakeya rwose usigaye unambara kigentro cyane ni iki witegura Lil G umeze nk'umuntu ufite ikintu yitegura reka nako tubanze tukanyureho winsetsa kabisa nta kidasanzwe gusa Lil G nyine ahora ari wa muntu uhinduka ariko apana ku mutima burya nuhinduka ntuzenduka ku mutima nta kintu nitegura kidasanzwe usibye ko tugenda dukura ubu nyine mfite album ndiho ntegura yitwa Uburyohe iriho indirimbo yitwa Impa Love like when I say Impa ngarukirije aho ngaho kakantu bakumva hari igihe bazana na bya bindi ngo isenga ibiki kandi kinyarwanda mbona gisa nkaho n'ururimi rwacu tugomba ejo bundi hari umuntu twari kumubwira ngo iyo uvuze ikirimi ngo ubuvuze ibindi ururimi iyo uvuze ikinyarwanda ni ururimi uba ugomba kuvuga neza ukarunononsora ku buryo buri muntu agomba kumva icyo ushatse kuvuga apana nkaho ndavuga ngo rurakennye ntabwo rukennye n'ururimi rwacu dukunda ariko tugomba kunononsora iyo ndirimbo rero yitwa Impa Love nongeyeho love kubera ko ari cyo kintu mba nsaba umukunzi wanjye niyo ya mbere iri budoropinga kuri album yo mfite rero niyo mpamvu nogoshe hari n'akandi kantu ari nyoroshejemo ka plus ariko nako kari ni indirimbo nayo yitwa gutyo ntago nshaka kubivuga byose mbivuze ntago yabikira album mutegereje ariko rero ntago ari album gusa kuko urumva tugenda dukura n'ubundi kera twari dukuze ariko umuntu agomba kugenda nyine agaragaza ibindi bintu runaka abantu bagomba kubona nk'ubu ngubu nyine muri iyo myaka yose navugaga ishize Jay Polly aza nk'uko twamutangiriyeho nanjye ndirimba hari ibintu byinshi cyane abantu bari bazi bisanzwe ariko muri iyi myaka tuba tugezemo yago uba ugomba nyine gukomeza winovetinga utundi tuntu niyo ndirimbo yindi nayo mvuze yitwa plaza ariko nayo irimo ibindi bintu nabyo bijyanye n'ibyo ngibyo byo gukura kuri buri muntu urumva ejo ushobora kumeze gutya ukavuga uti ariko niki nakongera kuri jyewe so ni album izaba iriho ibintu byiza cyane urumva hariho indirimbo ziri kunjabuka cyane nkashaka no kwita nzivuga umuntu ashobora kwibaza ngo wogoshe kubera album cyangwa wogoshe kubera gukura ibyo bintu ngo tubitandukanye byombi kuko urumva yo ukura ubukura muri projet nakuze muri projet ariko na album nayo yatumye nogosha gukura ntago ari ukuvuga ngo mu myaka n'ubundi nabivuze nari nsanzwe nkuze ariko album igomba kuza nayo itandukanye nk'uko ubundi umusatsi wabavugishe nta nubwo nari mbyiteze ariko noneho bikaza no mu bindi bintu ubuteganya buri muntu wese aba afite ibyo avuga ati ndahindura kano ndakora kano ese niba nagiraga gutya ibyo ni ibintu bibaho nyine nta muntu muri uyu muziki umuntu wese wo twahuye ntago yigeze amenya mu mezi abiri ngo yongere kumbona mu andi mezi abiri nkiri wa wundi ntekereza ko ari ikintu
twese tuba tugomba kuba twagira kugira ngo utara mba mbona abafana bo mu Rwanda ari hatari hari gihe banabarambira da bankanyoroshejemo reka twikomereze tunagaruke ku buzima bwa Jay Polly hari aho warugereje ubundi ndagira ngo tubwire Jay Polly mumenya muhura gutya mu meetinga imbona nk'ubone gutya bwa mbere mwahuye mu uhe mwaka hari muri 2008 2008 ndabyibuka icyo gihe nari mfite indirimbo yitwa Inda Club urumva nari maje kugera kuri aya ma televiziyo ariko twari dufite imwe n'undi n'amaradiyo wenda nkangahe ariko ubushobozi ndagiyoka arahanze bo twajyaga duhura hano Sonatibe kandi twari dukoze konseri uwo munsi na Jay Polly Itayimana bishyize kuri Instagram ndaza no kubigarukaho tukabura hano Sonatibe twari dukoze konseri ngo nkuru se nkuko tugenda n'amaguru mana kandi twari dukoreye amafaranga ni kwa kundi nyine mfite indirimbo yitwa Kagenda ati ni ka Kagenda ariko bizakunda so icyo gihe nari mfite Inda Club ariko utangana muri club ngo nigurire na Fanta kandi wowe igihangano cyawe kiri muri club yes so producer wa Inkorenda mubura yari yamaje gukora amahiti menshi kumubona ari danje kandi ari nka babiri bonyine ubwo yari inde ntago namuvuga murasi byubahiro noneho njya nta jingo yirimo muri Inda Club subwo eba abantu bayizi nyine bagende bayumve baramuvuwe ari we nawe kandi nabo nashoye ihangane kuko burya aho kugira ngo nigwe n'ijambo uramubura ndamubura tujya Sonatibe naye ndi kumwe na K John K John mbere nawe muntu uyu munsi yari agitigita yagendanaga igikapu cy'umutuku ntabwo aka K John wajya usokoza uzajya usokoza n'usoko buriya gusokoza bituma nabo nabona kuri smart nubwo namubwiraga buri gihe tujya usokoza urumva akana iyo duhuye ndakamwibutsa urumva mutwihanganire mana muri iki gihe ntabwo tugomba kugaragaza amarira cyane reka tuyahishe mu nda nuko njya wowe ni biyo iyo studio yari muri click mwari mutaramumenya yakoraga amakwe cyane niyo yashutingaga ariko aje no muri industry muri gukora umuziki ko wenda yashobora kuba yarakoze mbere ntabizi ariko nibwo nari mubonye mbona ari talented yakoraga crank niyo njyanya yari igezweho icyo gihe crank noneho ndambwira ni Lilio wasame yo yigume numva indirimbo yo gukora abatipe baye indirimbo ni nziza ariko nari mfite indirimbo ndashaka ukomeze unkire kuri platform Rikiriki arayikora ariko numva idasona neza uwo munsi nibwo nahuye na Jay Polly ngusubisha Jay Polly yarategereje bagenzi be kugira barangize indirimbo zindi zo mutamenye bari bakiri batanu bavuye nko kwa Busy Bindu ubwo yari Twizbo Twizbo yari nyiri ndumva yari afite ntuza partnership muri iyo studio ariko ntabwo yari muri Tough Gang hari undi mutipe ntari kwibuka bari nka batanu bo babiri sinzi aho bagiye baguma ari batatu Fireman ntuza baje mu nyuma na Pifura noneho Jay Polly afite ijwi uko ukuntu mwabonye yaririmbaga muri iyi minsi yarabihoranye kuko urya navuga uyu mutipe aririmba nka Lil John wa kera sinzi abamumuzi Snoop Fangos yo dius te wa mutipe waje uyu mutipe yitwa Jay Polly man ni wa undi mwahuye kuri reception yiturije nyine wabonaga ari umuntu uri simple ariko iyi profesi yari afite yahitangira icyo gihe yatumye uyu munsi wo twibuka nacyo kintu tugomba gukomeza kumwubahira yari umuntu witurije uzi icyamuzanye ubwo umbabarire ntaruke kugira ngo mpite mbivuga byose icyo gihe iyo ndirimbo Lick Lick yarayikoze numva idasona neza nzakongera kuvugana na producer wadukoraga na bakitoko nabande turongera turasubirana kugeza ubwo noneho Lick Lick yakoze indirimbo yitwa Umunsi w'Imperuka ubwo tafuge ngo yose yari yaje rero umva umuziki wari utangiye kuzamo iki wivuriwe gake gake yes none nkubwo ngubwo nibwo noneho sasa Jay Polly yakoze za ndirimbo zo navugaga none hari ko bya bitaramo twakoraga muzogeye Brazil yari umwe muri bo ambabarire kuba mbigarutseho buriya ko nawe mubona fotora yari afite yatangira na ka digital gatoya yigari muri za RCD Nyanza ariko iyo concert ngiye kuvuga ntago mvuze ko ari wayiteguye yari umwe mu bantu bateguye ibitaramo mbere igitaramo cyo twakoze na mbere na Jay Polly nyuma y'ibyo byose nari mvuze aza man yari afite innovation yazanaga imyenda mu gikapu uko twirwanya muri bisi tumanuka duhagarara hariya dufata amaji n'iki amabiswi we ya medita muri za impetro za kera
noneho nge nkavuga reka mbanze ndirimbe kuko urumva abafana batirije ariko hari tafu genga abafana bategereje nge pora kagenda gahindura imyenda yahinduye imyenda nago nzabyibagirwa azambaye nk'umu general kuri iyo concert ya mbere ndakeka rero ya mbere bari bakoze nka tafu genga mane baraturikije igishimishije nuko baturikije ariko ikibabaje ntago kiza ntago batwishye nabishyize kuri Instagram yanjye urumva uwo munsi wose twari twiriwe wenda navuga yuko twari ibyo kushuka igifu ariko tuburaye turi gutwika ibyo twita gutwika ubu turi gushyushya abafana ntago turiye tubuze aho turara muri za Nyanza batwishyura iki ko bategerezaga erega mani ntubona umuntu yambaye gutya amafaranga abonetse ejo bundi yago cyagiye icyo gihe warategerezaga akabwira ati abafana binjiye ariko basimbutse ngiye nka ronshizo nagiye nkora zanjye za mbere ariko bakambwira ngo basimbutse ngende umunyamahoro nkigendera niyo mpamvu n'umuziki naje gusanga ntaza gukora wonyine ariko uyu munsi wumaje kugera kure icyo gihe ntago bigeze batwishyura twari abashatse turababura jepora bigenza gake dushaka ahantu twihengeka ubwo mwari bangahe yari wowe yari jewe Bulldog Jay Polly sinzi ko Bulldog yabyibuka ariko nta kabuza yabyibuka kuko ni urugendo twabayemo na Rafiki n'abandi bantu bake bake bo gushyushya b'icyo gihe urumva mba mbyibutse bro muri hengeka rihengeka twabyutse saa 11 za mu gitondo turi mu majyepfo nta namafaranga dufite je paravuga ati tuyikarume tugende turaza uzantu twafatiye hari ku muganda ubwo kwa gatandatu nazabe byabikamo by'amabeni ya kera twabwira ati te ugahagarara gutya mana uri n'umustari nibirebire sorry man baradusiga turatambura gakeye gakeya je Polly na Bulldog respect twarasindagiye tugera hano ari ahantu yiri gutambika usa nkugira kugera ku kanogo urumva hantu twaturutse ni inzara y'umusaraba mu majyepfo tugeze ku kanogo waba uraye tekereza ari nk'umuhungu wawe yaburaye ngiye ababyeyi banjye njya mbabwira icyo gihe baravuga bati ibintu babyihoreye nkababwira nari ku ibintu ndabikora mbikunze kandi amafaranga azaboneka uyu munsi ndatekereza hari abantu menshi ishema ni urugendo rwa buri wese bidusaba gukomera icyo gihe bamfatiye moto bo bariyirengagiza babirengagiza ko baburaye twatwitse twashyuhije abantu binjiye bishimye bamfatira moto bro ubwo ni Bulldog na ntago nabashaka gukandagira no hasi gutya je pora afashe hano Bulldog afashe hano bakizamuka ari abantu rwose ubona bari kandi nk'uko rwose n'ubu ngubu babona ejo bundi turi tubimuherekeza rusororo Bulldog rwose ubona niyo duhuye tubisubiramo bamfatira moto ndagenda nyeza mu rugo no kuryama biranga tekereza iyo umaze amasaha nka mako ubwo urumva iminsi ibiri n'amasaha angahe 40 na ni ukuvuga ngo mwavuye I Nyanza n'amaguru muzi Kigali hari ibintu ntarimo gusobanukirwa nibyo n'amaguru mwavuye I Nyanza y'amajyepfo yego muzi Kigali irisede Nyanza hano twafatiye moto ya ibikamyo byose biducaho musaba marifti busa I was a star till now like aba tipe muziki bawugeje kuri rap uyu munsi ubona ntago ariko yahoze ariko itekereza gukora ibintu nk'ibyo twakoze badufatira moto yewe ubwo urumva nkanje bagufatiye moto mugeze he aha ngaha ku kanogo hano mu mujyi yes ubwo wari utashye he Kicukiro kuko babonaga ko na moto nayo igiyeho moto yenda mufata bikanga icyo ni kiri mu bintu bya urumva uvanye ubwo nabonaga Jay Polly bwa mbere ugakurikiza ibyo ngibyo yakoze kuri yewe ni ibintu mpagaciro bo bari nta kintu bize batega baravuze batereka tugutegere moto uje na Green PR arimo sorine namwibagiwe ariko nubundi yari tough gang kuko bari bakoze kwicuma muri iyo minsi bati uyu muhungu ntago agomba kudupfira mu maboko ari Jay Polly tumufatire moto mana ariko ubundi reka mbabaza nta kuntu twakubaha abaraperi mu Rwanda
kuko nicyo kintu n'ubundi nari nkisubiza bizadusaba imbaraga zo gukora ibyakozwe kera hari abana b'uyu munsi ndabubaha nabo bari kuza ariko mba mbona bibiri kuba ukundi kuntu hari abatipe jepo ntabwo tuzamwibagirwa kabisa barabikoze ndatangeza mu rugo kuryama biranga kwihagarika biranga ndarya nkumva ntabwo bimeze neza nafashe agatege nyuma y'iminsi nk'ibiri mbona gusubira muri studio ubwo turi muri 2009 baraza ubwo bigaragaje noneho public bose hari haragiyemo na pifuri icyo gihe n'abadiplomate bari babunze umwe n'iki hano muri launch ya media ibyo navugaga muri DMNF noneho Jay Polly icyanshimishije naje kujya i Buganda ariko mu buryo bwo gukomeza n'umuziki niga n'iki nkagaruka nkakora indirimbo nk'umunsi mukuru nakomeje kwishimira uburyo Lick Lick yakomeje gushyira umuziki wa Tuff Gang ku isonga amukora indirimbo ntabwo nzabyibagirwa ariko iryo jambo Kamisha yakoresheje muri studio mana ari kumwe n'abariya bahungu kuva ku itangiriro kugera wenda ejo bundi mbere yuko agenda njye nagendanye nawe cyane Tuff Gang yose twaragendanye ntagaruka kurara nagura cyane iki ariko I was with them boys so ibintu Jay Polly yakoze ntabwo nzabyibagirwa Lick Lick yabaga azi ko umuntu utazanamugora muri Tuff Gang ari Jay Polly akora beat yitwa umupfumuzwe natena cha technology ziani beat yakoze azikurikiranya n'indi yitwa umucakara w'ikaramu ati izi ni za Jay Polly Jay Polly akaza nta nimero tinga hakabara zikoze Kamisha araza atari ko ubwo ndakoresha icyongereza kujya mu kinyarwanda bitaza kuba ukundi Kamisha aravuga ati man Jay Polly he fucked this beat ubwo urumva ushyize mu kinyarwanda Jay Polly twamuvuga bukira bugacya azahora ari icyitegererezo kuri uyu muziki cyane cyane mu njyana ya rap ngiye byo namwigiyeho nabishyize no kuri Instagram ni imbaraga yashyize mu bintu ushobora no guhura nayo gutya akavuga atari ku muntu yana aho bagi ariko ibyo arimo abize icyo kintu abantu benshi ntabwo bakigira cyitwa ishyaka urumva so izo ndirimbo zose kugera ku kanyarira jisho nibwo yakoze mu mutashye ubwo bari ba Dream Boys nabo navugaga nabo twabaga turi kumwe cyane nyine muri iyo minsi ya hano Sonatibe bakora mu mutashye wowe nibyaje kuva hano yijya Ziniya mu mutashye iragenda iragakora iri mu ndirimbo zatumye no Jay Polly agera ku rwego mpuzamahanga atangira gusinya n'izi company urumva twa tukiri kuri amateka ya kera abakoze ari ndirimbo bakoze ngo kanigumiregereza ni muri iyo minsi aha ni iyi ngiyi birirwa bumva cyane abantu ntabwo bazi ko ari ya 2011 bo bayumvisha nka 2012 yitwa turi imboye zabo tumanisha kuba tutavuga no kimiti ibirusa bajyaga bajya hariya mu majyaruguru bakiherera bulldog yajyaga ambwira ati tukajyana tukicara nk'ahantu hari ibiti byinshi bavuga atanu nzavashize icyumweru nibwo wajyaga kubona ukabona bakoze indirimbo nk'iri icyo bita kwiherera bo babitangiye kera so respect kuri Jay Polly nibwo yarambwiye ni bulldog ya bakora iyo ndirimbo mu kiganiro nagiranye nabo bari kumwe bavuze uburyo iyo ndirimbo bayikoze bayikoreye muri top 5 side mu majyaruguru yes baragiye barayikora bahuriye n'ibibazo baranabafunze cyane bahuye n'ibibazo barahungu akenshi babaga bari kumwe ntabwo baburaga ibi aya na konsero twakora hano muri CFB nabwo yari mu nsi yabo ya mbere yo kuza kwigaragaza MC Tino ndumva ari wari MC man Lick Lick nawe yari agihari nyine urumva bataramumenya Lick Lick iki n'ikintu mukundira yago yabaga yari kumwe nawe indirimbo yakoreye akajyana nawe kugira ngo yumve ukuntu ni busounding niyo mpamvu uyu munsi bamwubaha muri mastering ntabwo ushobora njye urabizi ko ibintu bya studio mbizobereyemo ntabwo ushobora gukora indirimbo nk'abati MC abantu bose bakoranye na Lick Lick ntabwo wamuha indirimbo ye ngo ayitware atabanje guca mu modoka yigize speak inyuma ajye hehe ni ibintu bigiye kuri Lick Lick ntabwo ari nka bya bindi wasanga ngo twakoze indirimbo ntari buvuge ngo ujye kumva wumve ngo runaka yaririmbye mibi ngo hariya ntabwo birimo Lick Lick yitonderaga proje ze muri top 5 side rero bakoze iyo ndirimbo nka 2011 gutyo bahura n'ibyo bibazo niyo mpamvu buriya yaje kumenyekana nyuma na video bayishutinga za 2012 something like that noneho rero nibwo twakoze akagozi yaramaje gusinya atakiboneka nicyo gihe nibwo yagiranye ibibazo n'abantu ariko gihe naramwumvaga hari gihe abantu bashaka kuvuga ati yego ntabwo yakoze ibintu ko ugomba kubikora kubera impamvu runaka n'iki ariko bagahita bagutera amabuye yes ariko ubuzi nkawe ibyo urimo Jay Polly
igitero cye nagitegereje ukwezi kose ariko nzi neza kare mu kazi nk'umuvandimwe man uzi ikintu gituma dutandukana ikintu gituma tutoroherana ninda urumva you are right kabisa njewe navuze n'uyu muhungu ninacyo kintu cyatumye Tuff Gang barambana uko wenda uvanyeho P Flaje kuvamo babaga baziranye Jay Paul like he been my brother kuva icyo gihe cyose navuga ni azaza yaraje icyo gihe nagiye kumufata kuri 40 ari kumwe n'umuhungu babanye cyane baramuzi yitwa mu giti mu giti n'abatabizi ko Jay Paul araza no gushushanya babaga bari kumwe araza kubita mu kagozi akubita igitero cya danger uyu munsi nebaza no kunza nyirimba kuri stage ahubwo giye ngo kuko kiriya gitero cye yushyizemo iriya chorus nibyo abafana baba bategereje ni kwa kutuza bakaririmba ugaho umuvandimwe cyubayiro so Jay Paul namuvuga byinshi bukira bugacya akagozi ari mu batumye menyekana no kuza muri video dukeneye abaraperi benshi ntago navuga ngo mbivemo dukeneye abaraperi benshi cyane bazakora nk'ibyo Jay Paul yakoze kuva icyo gihe kugeza uyu munsi yego ndirije nyemerera ngusubize inyuma gatoya icyo gihe muva inyanza ya Butare n'amaguru mu kazi Kigali mwaryaga gute iyo minsi ibiri mwaryaga gute iyo mwageraga ahantu bukira mwararagahe muri iryo joro cyari gihe cyitumba cyari gihe cyitumba urabizi ko bari ibitaramo byinshi je nani bulldog usibye kudusetsa gusaga fati senene ziba zaguye mwita ngo zaguye akayica akayirya n'imbisi tugaseka ntago twigeze turya nta kintu twariye nta kintu mwariye habe muri ndamugera Kigali man uyu muziki niyo nyamvuga abantu benshi basanga umuntu yaje hari yangoje kumenyekana aje ugutukaje kugira gute twaro babariye twaro uhangayikiye cyane niyo mpamvu n'uyu munsi ibyo nakora byose amafaranga menshi byamba niyo naba ndi bwinjiza amadolari wenda 300 y'umuziki ku kwezi makeya cyane ashoboka ku bindi ndi bukore ntago naureka nta kintu twariye iminsi ibiri yose urugendo tekereza nawe niba ufata imodoka ukava hano Nyabugogo ukagenda amasaha abiri ibaza amasaha twagenze nta kintu dufite mu nda bari abahungu baratesetse baratesetse cyane bro turimo turagana ku mateka ya nyakwigendera Jay Paul umwe mu baraperi batangiye mu bihe bimwe neza kabisa na Jay Paul ari we LG murabyibuka ko we yarakira umwana muto ariko yabaga ari kumwe nabo n'uyu munsi kandi yarakiri kumwe nabo ntabwo yarabari kure cyane nabo ntibare bamuri kure cyane nibuka ko hari ikiganu yigeze kujyana na Bulldog kitari kuri kamera ambwira ati nturebe uriya mujama ngo ni LG nuko yavuze anga ati buri uriya mupete hari abantu batazi uburyo yasavaye vinze hari abantu batazi uburyo yababaye bazi ko yari umwana wenda wo mu bipangu wo mu bakira ariko twararanaga amajoro ku myaka ye 11 gutyo babona bwo batabyumva batumva uburyo ibi bintu azabikora ariko ibyo aribyo byose uyu munsi uriho kugira ngo ubanze uvuge amateka y'imwe mwanyuzemo nyemerera utubwire muri icyo gihe Jay Paul amaze kuboneka muhurira muri studio ari codinga ashyiramo igitero mu ndirimbo akagozi yatumye ririje izina rye rimera gute muri icyo gihe cyo gihe Afrobeat yari iri hit kuko nyuma yaho hagiye haza n'izindi njyana ariko Jay Paul was the king of every style yakubise muri mu mutashe bibindi akubita mu zindi ahubwo nyuma yuko dukoze akagozi ikaba ikindi kintu yatumye nyine urumva izina ryanjye rikomeza kugaragara nk'uko n'ubundi ryahoze ari nacyo kintu nzahoramo bahera kuri icyo gihe kuri iyo ndirimbo yashyizeho akazi ahita akora 2x2 nayo nayibagiwe nayo kuko zasohotse zegeranye gutya niyo ugiye kumva n'amanota yazo defode ni nka part 2 y'akagozi junior multi system of course man muri makeya ijwi rye ryabagarije nko kurambika umugisha kuri proje yawe wamuhamagaye n'umuhamagaro wowe yatangiye byejo bundi byo ntekereza yuko hari indirimbo zo tuzakora ari izo dufite muri studio zo gukomeza kumesha icyubahiro ariko he was a prophet mu mitwe yacu ariko imitwe yacu apana kuvuga ngo hari ahantu byandikwa ngo bikajya he bikemezwa twebwe tumufata nk'umuntu abahanzi benshi baravuza Bruce Melody yabishyize kuri Instagram abamuzi kera abo ba Riderman bande bose bazi ko ahantu yashyiraga igitero nk'uko yabikoze ku kagozi
yabagahaye indirimbo mugisha yatumye ira indirimbo vuba vuba cyane iba hit nanamukore n'indirimbo muri studio ubwo projet z'imperuka ni mahiti aheruka no kuririmbira mageragere indirimbo yitwa so much iyo yatangiraga igitero no muri MTN na hehose babaga bazi ko kabaka urashaka gusohoka okay by the way na kantu ngiye gushyiraho kugira wenda nkavuge muri ubu kumwibuka nk'umuntu twahoranye katumuvuge turamuselebrating ijwi rye ntago kubera ry'abagari ryinshi namubwiraga igira inyuma ntago twabikoraga igihe imbere eh irandirimbo niwe muri recording na junior of course kuko akenshi junior urumva twaraba muri studio yabaga abamo yego so ari byo nabaga mbasha gukora mu gihe adahari je pori ijwi rye kuri recording ni kure gutya urashaka gusoka okay kugereza dasatira nko kungusha gufatira mikoro gutya urabyumva abazo muziki so much hari indirimbo ye na amaji byagoranye cyane kugira ngo isohoke ari wamvugana na abasaza indirimbo niba yitware kubera icyubahiro duha je pori rap and everything n'umuntu muri makeya twubaha wagize icyo akora umuziki yagize aho ugeza iyo yashyiraga igitero mu ndirimbo wa murikodinze cyangwa se mu ndirimbo wamutumiyemo nta kabuza ntabwo washidikanya ko ahantu hambere bugera ari nk'inyagatari hari ubwo yigiza agira amahirwe yo kumuvugisha mperuka gusangira nawe gusangira byo gusangira nk'amazi gutya mbere y'amezi nk'arindwi yuko afungwa arindwi cyangwa atandatu gutyo twari kumwe ngewe nawe na Syntex n'abandi bantu bo mutazi batari muri uruhando rwa muzika nibwo navugaga yuko twongeye gusura muri aya mateka tukabitebya n'iki impaka biraho inyuma yaho nanjye nayibonye akuriya mwabibonye gusa igihe icyo ari cyo cyose twaba twaraherukaniye cyangwa ku by'ejo bundi ntabwo byakuraho yuko ahora ari hano aya nacyo tuvuga yes he's forever here buri wese ari kumwe nawe wamukunze wabanye nawe abahanzi benshi cyane batakoze kurabo nawe ntabwo bibabuza kuba barabanye nawe baramuzi baramuzi cyane rikirik buriya rikirik iyo mvuze ibingibi ubwo urumva ngaruka kuri rikirik wamushyize hano nkagaruka kuri bulldog wo bagendanye na green p nanjye twabanye muri iyo minsi wabaga urabona nk'uko yagu ushobora kuba ukungana kose mu myaka ibikorwa ufite hari undi muntu uje gutya gutangira hari ejo bundi pifure niwe wabivuze ariko abantu benshi ntabwo babizi nibyo jipori yabaga yitwara nk'umuntu benshi bakabifata nk'abatabyumva mukuru mu mutwe akaba yaza nk'urugero nayo ngwaye kuri wowe akaba yaza akagufata nka petit frere we kandi umurusha iki wenda abantu banyumve neza umurusha wenda kuba waraje imbere ye aya nayo mpamvu abantu bagomba no kubyumva bakabyubaha iyo tubivuze nawe yajyaga bigarukaho ati nyamara hari ibyo nakoze kandi koko nibyo yabaga ari umuntu utari butinde ku kintu kijyanye no kubaha kubahuka akagufata nka petit frere kugufata nka petit frere ni iki nta kibazo wagira ahari nibyo ngibyo kandi se si ibintu byiza ni ibintu byiza cyane so rero icyo gihe cyose Jay Polly yabaye hano yarabitweretse abantu bose bamumenye abataramumenye nibura bazari ibyo yakoze aracyabana natwe babanye nawe ntabwo tuzamwibagirwa we are celebrating him today kubera ibyo nta nubwo wenda ndibuga ariko kuba wenda bavuga ngo turavuga ko yagiye ngo barakina indirimbo z'uko yagiye ibyo byo bizahoraho kuba ibintu byagenda gutyo ntacyo twabihinduraho nibyo navugaga ubungubu burya nanakongeramo kugira ngo usobanuke neza isi tubamo ugira amahoro yawe hari ibintu tutahindura ariko amahoro yawe azaguha iterambere kuko ubuzima bwawe niyago ubuzima bwanjye ninjye nkaririje ningenda nzasiga inkuru imusozi no kubaho kwanjye mu mahoro bibe hari icyo byampaye nibyo ngibyo rero Jay Polly yakoze mu mabanye nawe turabizi yabaga ari umuntu mukuru icyo gihe duherukana n'ikindi gihe cyose yabanye n'abandi yabaga ari umuntu ugaragaza urugwiro
uruvu rwa Jay Polly rero ukirumenya wowe warwakiriye gute ese niki uruvugaho hari hari benshi batavuga rumwe ku rupfu rwa Jay Polly kandi muri abo bantu ntekereza ko nange ndimo rwose urupfu rwa Jay Polly rwaradutunguye ntabwo twese twitegwe kumva inkuru ivuga ko Jay Polly yitabye imana icyo ngiho twumva ngo yazize ngo ngibintu bakoroze muri gereza methanol nabonye bamaze gusohora ni itangazo ryerekana icyamuhitanye wowe urupfu rwa Jay Polly niki waruvuga ririje nibyo nari ndi kuvuga hari ibintu bitahinduka umunsi wawe ejo ngo ndi hano rusororo twamuherekeje nabonye ziriya mva zose mu kuzitegereza uko zingana nubwo tuba tujyayo buri gihe duherekeza abavandimwe twabuze Joe nakweretse ifoto Joe n'umuntu twajyaga dusohokana nabuze John Nyanja twaririmbanye Nyanja yego twari dufite imishinga myinshi Nyanja we yes nabandi bantu benshi cyane nabuze abantu benshi cyane guhera na mbere ya covid umubare ni mwinshi iyo ndebye ziri yamba zose ikintu bikwereka hari gihe ushobora kuba ukinamo kitazagaruka yaba warubizi rero wabimenyaga wamenye ubwenge hakiri kare ukazajya gutaha ugize ute usize inkuru musozi amahoro yawe kubaho kwawe kwiza ibindi bizivugira so urupfu rwe nta kintu aravugaho kidasanzwe kubera ko ntago narindiho ntago narindiho ariko nange nkundi munyarwanda wese wabonye itangaza ko yazize methanol bagenzi be akaba harimo abahumye abandi ngo bata hari watashye undi aracyarwaye gusa wenda ubutabera buzakore kuri uriya witwa niba arinde yamuremye niyamuremye uriya wavanze yitwa nde ubanza ari yamuremye oya ntabwo ari yamuremye Harerimana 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 uriya wavanze ubutabera n'umunya ko burimo kumukurikirana n'abandi bantu bafiteho sinzi ubutabera nicyo buberaho buzakore naho ibindi byo ntakundi ni kuriya tubibona ibyaje tukabyakira ni inzira ya buri muntu wese uhumeka ariko akaba atagomba kugenda nk'imbwa nimvuga ngo nk'imbwa imbwa niyo urabona ndazikunda ndanazitunda naziciririye iwanjye ariko yipfuye urenzaho igitaka bikarangira nubwo ari itungo rizubwenge I'm sorry to say so ku bataryemera ariko nago umuntu w'umugabo abakwiye kugenda nkaho nta kintu asize ibyo bizava rero mu bikorwa ibikorwa byacu biturange stand up and fight for you self do everything that you can kugira ngo ejo bundi abazagukomokaho inkuru yawe itazayigeraho bakavuga ati ntacyo dufite cyo kuvuga Niriji twa turi kumwe turimo turagana ku mateka y'umuraperi tumaze iminsi tubuze ariwe Jay Polly reka dukomeze umuryango we dukomeze umuryango mugari w'abahanzi dukomeze umuryango mugari wo bafite aho bahuriye na muzika nyarwanda amahanga yose yababajwe n'urupfu rwa Jay Polly reka tubakomeze cyane Niriji atwibukije bimwe mu by'ingenzi byaranze Jay Polly mu bihe bamaranye baziranye Niriji dusoza isomo runo rupfu rwa Jay Polly rugusigiye ningiri ndetse wanasangiza nabandi bantu bose bakurikije kino kiganiro let's not waste time dukore dukomeze tumuvuga ibigwi tumuratire abatarasobanukirwa injyana rap injyana ya rap nyarwanda muziki tugomba gukomeza gushyigikira twese azahora mu mitima y'abantu ariko isomo n'ubundi natwe dukomeze anytime na uzarenze igihe ariko gute hao amagambo y'ubwenge rimwe na rimwe arije umuntu aganira abantu batakuza bamwe navuga baza bagakina mu bintu kavuna umuntu yaje kumbuga nkoranyambaga ngo aje kugusubiza ibyo bavuze ngo ibiki nibiki biriya they do it for fun ariko iyo turahangaha nka yago nange turi kubaka iki ibyo twashyize itafari muziki ejo nugenda uzasiga inkuru nziza abanyarwanda abanyarwanda kazi dukundane twubahane ari byo njya mvuga nanabishyize no kuri WhatsApp yanjye last night hari benshi twabuze benshi
biza kuri platform byabaye nkuru wenda rusange abantu bagiye hariya twaherekeje ariko hari nabandi n'ukuvuga ngo buri muntu wese akora n'indeho mbivuga isomo tugira tubikura muri dusigira kora ibyo ushoboye ukiri hano kandi vuba vuba kukuri umugenzi niryo somo urumva ntago uzarenza umunsi wawe n'uwo Imana yanditse ntago ari umuntu yanditse ariko n'ubundi ni umunsi wawe so nkuko rero narinde kubivuga nabigarutseho tugerageze ku gusa nk'abose kivi abo bose bo tuzi nabo tutazi basize tucyuse dufatanyirize hamwe dutume bakomeza kuba bahari nyine utabonesha amaso ariko muri roho ubumva yes let's keep standing for our people tuzabishobozwa n'iki urukundo gukorera hamwe kubabarirana urumva nibindi nk'ibyo ngibyo bituganisha ku bikorwa byiza by'iterambere maze societe rusange ahahise uyu munsi n'ahazaza izarangwe n'ibyo byose twakoze reka mushimire cyane RG urakoze namwe yamana yeah,